Muraho neza? Ngarukanye inseko ku maso. Mwambaza ngo biturutse hehe se? Umva, mwambereye inshuti nziza, mwarankunze, mwangiriye inama nziza, komanteri zanyu, oh my god. Ni ukuri nshimiye abantu bagiye bambwira ibyo nakosora, abanteye kuraje, abambwira ibyo nakongeramo. Muri inshuti nziza cyane. Ariko noneho ubu naje nje, ni njye namwe. Nizere ko muri kunkunda kuko nanjye ndabakunda cyane, naho mwancikira ni njye namwe. Ubu rero naje utimbaza ni iki? Ndabibabwira mu kanya. Ariko se aho uri umeze neza? Niba bitameze neza rero ndagusabye ngo wihangane. Inshuti yanjye wicika intege, imbere ni heza. From victim to champion. Icyo kintu mukimenyere. Mugomba kuva mu gutsikamirwa mukinjira mu butsinzi. Nibyo bizabafasha gutera imbere, gusohoka mu buzima bubagoye, mukinjira mu buzima bwiza. Abampaye kuraje mwese ndabashimiye kandi mbasabiye umugisha. Imana yo mu ijuru bampera umugisha mwinshi. Mbahaye karibu ku Ikamba Family TV. Njye Sisi wagarutse ngo tuganire. Nababwiye byinshi tuzajya tuganira, nababwiye ko nzayambere kuko umuntu ategura, mbabwira ko nzayambere kuko twarera abana, mbabwira ko rimwe na rimwe tuzatujyana no mu gikoni mbere kuko bateka, yewe nzajya mbereka nuko wakisukura ukagira ubuzima bwiza, ugatekereza neza. Erega roho nzima iba mu mubiri muzima. Ibyo nabyo ujye ubizirikana. Uyu munsi rero mbazaniye ikiganiro cyiza. Banza unyemerere ukore ku kazogera, subscribe, ukore share, ukore na like. Komanteri zanyu ni ingenzi kuri twebwe. Ikiganiro mbazaniye ni cyerekeranye uburyo twarera abana. Ese mubyeyi, aho uri ujya wibaza ngo umwana tuzararana kugeza ryari? Ese ujya wibaza ngo azaguma mu cyumba cyacu kugeza ryari? Mu muco wacu rero mu Rwanda cyangwa muri sosiyete yacu, ukuntu twakuze bitewe n'ukuntu inzu zabaga zubatse, hari igihe wasanga mudafite n'ibyumba bihagije, ugasanga umwana muto akunda kurarana n'ababyeyi, ugasanga nta n'ikintu bibabwiye, umwana akaba yageze imyaka 7, ababyeyi bakirarana nawe, ubona nta kintu bibabwiye, ari ubuzima busanzwe. Ariko rero ikinyejana tugezemo kiri kwihuta, kiri ku muvuduko utandukanye. Ni ukuri ntabwo bikwiye ko wararana n'umwana ngo umureke akomeze akure ararana namwe mu cyumba. Ariko nkatwe usanga hari abantu baba bafite icyumba cy'ababyeyi, ugasanga wateguye icyumba cy'umwana, washyizemo igitanda cyawe, ugishyiramo n'icya beriso, muri wa mwanya abamama bajya bamara bari mu cyumba cyabo. Ariko bazimuka bakimukana n'umubebe. Ese wakibaza se ngo ndabigenza ne? Wakibaza ngo urabyitwaramo ute? Wakibaza se ngo uzakomeza urane nawe kugeza ryari? Wakibaza se ngo azava mu cyumba angana gute? Uzabigenza ute se kugira ngo ibyo byose ubigereho? Ndaje mbikuganirize mu kanya, wowe gumaho ukurikire, tukomeze tugendane intambwe ku yindi. Urebye imico bitandukanye, hari ibihugu bimwe na bimwe usanga guhera umwana akiri umubebe yirarana, nta kintu bitwaye, wenda bafite amakamera, bafite amalarume, bafite ibintu bishobora gutuma bamenya ko hari ikibazo yagize. Ariko twebwe mu muco wacu usanga ababyeyi bakunda kurarana n'abana. Ushobora kuba uri kunteza amatwi, uri umumama cyangwa se uri umupapa cyangwa uri umusore cyangwa uri umukobwa. Ni ukuri inama ni nziza kandi yagufasha, wanayigira undi wese waba ubikeneye. Rero usanga rero abamama barakoze icyumba cy'ababebe, ariko ya berisi ikintu ibafasha ari ugutuma abashyitsi babona uko basura abana. Abantu baza kugusura bakarebera umwana muri berso. Ariko byagera nijoro, mu gihe wavuye mu cyumba cy'abamama warinjiye mu cyumba cyanyu cy'abashakanye, ugasanga umwana uramwimukanye, noneho ntanaraye muri berso, araye mu buriri bwanyu. Ariko nabyo ni byiza cyane kuko bituma umwana agirana urukundo na mama we. Hari ukuntu umwana aryama mu gituza cy'ababyeyi, ashobora kuryama mu gituza cya papa cyangwa cya mama, akana ukabona kaguye neza, ukabona karatuje, ukabona kanezerewe. Bityo uko murushaho kurarana, uko murushaho kubana mu cyumba, agera akisanzura, akumva ni naho agomba kuba.
akumva nyine niho hamuhaye amahoro, akumva niyo shambure yiwe. Ariko se muzararana kugeza ryari? Uzamukura mu cyumba cyanyu ryari? Hari ababyeyi usanga bonsa abana, umwana akageza imyaka 4 ikanarenga kimwonsa, agakomeza akamwiyonyereza ati si ko umwana wanjye ari we bucura, cyangwa se ko nateganya gukurikiza vuba. Hari n'umuntu wanga gukurikiza wenda kuko yabishyizemo, yagiye muri onapo, ariko hari n'abandi byanga kuko nta ruhare yabigizemo, ari uko Imana itarabyemera, kuko Imana nitanga umugisha w'urubyaro. Rero ugasanga ka kana bafite gatoya barahorana, gahora karatashe kuri mama wako, bahora barya bararanye, cyangwa se kararana na papa wako, ugasanga nyine nta gahunda yo kugakura mu cyumba. Ariko ntago ari byiza. Mubyeyi mwiza, hari ikintu waba wirengagiza, sinzi niba ukirengagiza nkana cyangwa ukizi, ariko umwana ugejeje imyaka 3, hagati y'imyaka 3 n'6, ntago umwana akwiye kurara mu cyumba cy'ababyeyi, kubera ko ni cyagiye umwana bagezemo atangiye gushaka, afite amatsiko. Umwana afite amatsiko, yibaza ubuzima bw'imyororokere, yibaza ku bijyanye n'imyanya y'ibanga. Nandi usanga akabebe gatangiye kujya kareba ngo musaza wanjye ngo afite agapipi ngo katameze nk'akanjye, ukabona nyine afite bene ayo matsiko. Ntago ari igihe cyiza rero cyo gukomeza kurarana nawe. Nagira ngo nkubwire ko igihe muri mu gikorwa cy'abashakanye, my friend, ntuzibwire ko mbeba basinziriye. Umva kazigira nkaho gasinziriye, ke kwinyeganyeza, ariko mu by'ukuri kaba kumva, karabumva, karara kabumva. Rero ibyo bintu ntago ari byiza. Niba ugifite umwana ufite imyaka 3, byiza kumukura mu cyumba. Ndaza kukubwira uburyo bwiza wabikoramo kugira ngo bitakubangamira cyangwa bikabangamira n'umubebe wawe, ariko nukuri ni amakosa muyirinde. Wakibaza uti se none tugumanye mu cyumba bitwaye iki? Mukigumanira pe akageza imyaka 3, 5, 6, nukuri urimo uramuhemukira, kuko bizatuma agira ubushobozi burenze, amenya byinshi ku bijyanye na sexe kandi bitari ku kigero cye. Ntasinzira neza kuko arara yumva ibyo murimo. Kwiga bishobora kumugora, nukuri ashobora kutabasha kwikosantara, ntabashe kwiga nk'uko bikwiye, kubera ko yumva ibintu birenze ubwenge bwe. Ashobora no kugira ikibazo mu bijyanye n'imyitwarire akiri muto. Ntago ari byiza rero, nagukangurira kumushyira mu cyumba cyiwe. Hari n'ababigerageje abana bakanga, hari n'abo babiganirije abana bakanga, hari yewe n'uwumva kuko nta kintu bitwaye. Ariko uyu munsi nukurikira ikiganiro urafata umwanzuro mwiza. Uti se nabigenza gute? Reka nkubwire. Niba kagejeje imyaka 3 cyangwa irengaho, fata umwanya umufashe mutegura icyumba, akubwira amabara wumva wasigamo niba mubifitiye ubushobozi, imitako wamushyiriramo, mbese ku buryo umwana ari bubikunde. Noneho umureke yirirwa hakinira, ariko noneho ntaharare, muze gusubirana kurarana iwawe, ahubwo muhane igihe cyiza yazajya kurarirayo. Urumva hagati aho uba urimo kumwenteresa, umubwira ibyiza byo kwirarana, umubwira ibyiza byo kugira icyumba cyawe. Noneho niba uzi ko akunda kujya mu bijwe gukina, umubwira ati nituva gukina ahantu runaka, nuva gutwara igare, nuva muri pisine, cyangwa se nutangira ibiruhuko, uzajya kwirarana. Ibyo bintu mu bisezerane. Ubwo rero cyagiye mwahanye nikimara kugera, mufate mujyane mu cyumba, umuganirize, umubwira ati uyu munsi uri burare mu cyumba cyawe, ati humura ndaba ndi hafi, umusomere ibitabo niba akunda gusoma, umucira imigani, umubwira utuyistwari twa kera cyangwa utw'ubu ngubu, umusezeranye ko muri hafi ntaze kugira ubwoba. Noneho mu gihe akangutse nijoro ukabona yagize ubwoba, genda umurebe, umubwira ati humura, umuhoze, umuhumurize, ariko nanone umurekere aryame muri cya cyumba. Nageza mu gitondo atashigutse, umubwire ngo bravo, umushimire, umunezererwe, umwereke ko yageze ku gikorwa cy'indashyikirwa. Hari igihe usanga mu rugo mubana muri abantu benshi, ugasanga ufite umutantine w'umwana mwiza, ubona wita ku bana bawe, ufite murumuna wawe se, ufite mubyara wawe mubana mu rugo, ukavuga ngo reka ngo umwana wanjye
ngo mureke ngo ararane na tante we cyangwa n'undi muntu uwo ari we wese. Ntabwo iyo nama nayikugira. Ntabwo nakugira inama yo guha umwana wawe ngo ararane n'undi muntu. Kubera iki? Kuko umwana w'imyaka 3, hagati y'imyaka 3 n'6 nk'uko nabibabwiye, aba afite amatsiko menshi, aba afite amatsiko ku bijyanye n'imyanya myibarukiro. Rero numuha uwo muntu, ntabwo uzi neza uwo muntu ikigero cye cyangwa uburyo nawe ahagaze mu bijyanye n'irari, bijyanye n'ayo marangamutima. Ashobora rero kugufasha akamara wa mwana wawe amatsiko. Ntuzavuge ngo sinakubwiye. Ibyo bintu byitondere, ubireke. Ntabwo ari byiza niba wabikoraga. Nibona hari ubundi buryo umwana wawe yakirarana, mureke yirarane n'umuha abandi. Kuko hari abana tujya tubona barangijwe n'abantu bo muri famiye, ugasanga akana cyangwa barakararuye kakiri gatoya, ugasanga kagiye kuzagera muri cya gihe cy'ubwangavu n'ubugimbi, hari urundi rwego ariho rutari rwiza, rudashimishije, afite indi myitwarire, ubona ashotorana, ubona atari byiza. Byiza ko umwana umureka akirarana. Hari n'igihe wibaza ngo ese ngo ko nibana, ngo ese ko papa wakora mu ntara, ngo ese ko mama wakora mu ntara, ngo wakizanira abana tukararana. Ni byiza wenda papa we yagiye cyangwa mama abadahari ko mwararana nk'umunsi umwe, ukabashimisha kuko abana nabo barabikunda kuba baza mu cyumba cy'ababyeyi, ariko atari ibintu bihoraho. Kuko nukareka cyangwa ukareka uwo mwana mugakomeza mukararana, hari uburyo, hari amarangamutima y'uri kwica. Hari igihe uzajya wibwira ngo ni urukundo rw'ababyeyi, nyamara hari ibindi amarangamutima we yamaze kujyamo. Byiza ko umureka akirarana, nawe ukirarana, kugira ngo bimufashe no kuba concentré, abashe gutekereza, azabashe no kujya amenya kwifatira ibyemezo byiza. Ubutaha rero nzabaganiriza ku bindi, mbafitiye byinshi byiza byerekeye abana. Hari ukuntu uba ufite famiye nini, mubana mu rugo, ufite barumuna bawe biga bataho ngaho, ufite basaza bawe bakora aho ngaho, ufite baramu bawe, ufite n'umutantine mwiza wumva wishimiye. Ariko nakugira inama yo kudaha umwana wawe umuntu uwo ari wese ngo bararane. Kuko ntabwo uba uzi uwo muntu amarangamutima ye mu bijyanye n'imyororokere bimeze gute. Kandi umwana w'imyaka 3 n'6, hagati y'imyaka 3 n'6, aba ari wa mwana ufite amatsiko, ari wa mwana ushaka kuvumbura, ariko akana muryama ukabona karashaka kugupfumbata, ukabona kakureba mu maso, ukabona karagusomye, ukabona nyine gafite amarangamutima azamutse. Ko wenda ntabwo kaba kazi ibyo ari byo, ariko Prisi abana n'abandi, Prisi ari kumwe n'abandi cyangwa bararanye, bashobora kumumara ayo matsiko. Ntabwo nakugira inama yo kumuraranya n'undi muntu uwo ari we wese. Kuko nk'urugero, ushobora nko kubona wenda sister wawe ukamubwira ati jya urarana n'abana nta kibazo. Ariko sister wawe wenda yiga muri université, afite umusheri, nibamara kugera mu buriri wa musheri wari bumuhamagare. Namuhamagara bari buganire nk'abakundana, nk'abakunzi, bize kurangira agize santima wenda, kandi akana karaho ngaho kari kubyitegereza, kari kubireba. Noneho wandi kuko yatwawe na telefone, akana nikamupfumbata cyane kagira ikindi gakora, ntabwo ari buba byitayeho. Ariko mu by'ukuri ibyo bintu birangiza abana. Ibyo bintu hari abantu bamwe babifata bakumva nta mahano, ukumva nta monkere wafata umwana ku ngufu, ukumva ati ni abavandimwe, ni musaza we, ni umuvandimwe we, ukumva nta kintu bitwaye. Ariko ushobora gushiduka akana kawe barakangije, nta garuriro ufite, cyangwa gafite indi mitekerereze cyangwa imyitwarire. Rero biba byiza kuba maso hakiri kare, cyangwa ukirinda hakiri kare. Erega kwirinda biruta kwivuza. Bishishikarize mugenzi wawe, ubimwoherereze, ukoreshe bigere ku bantu benshi. Hari abajya bibaza ngo ese umwana wanjye yava kuri po ryari, ngo ese umwana ngo po yarayanze, ngo ese ngo nabigenza gute. Ukibaza ngo umwana wanjye ko anyara ku buriri ngo mbyitwaremo. Ibyo byose ndabibahishiye. Bakunzi banjye, abo twakomeje kubana Bayikamba Family TV, ndabashimiye cyane, ariko ndabasaba ngo mukore share, mukore subscribe, mukore like, mubisangize inshuti zanyu, mubisangize, mumfashe bigere ku bantu benshi, kuko hari benshi bakeneye izo nama.
hari ababyeyi usanga bagiye kubyara bakibaza mu bintu bagura, hari igihe usanga hari ibase irimo na po, irimo indobo, irimo buri kimwe cyose, ariko akibaza ese iyi po nzayikoresha ryari, ese umwana ajya kuri po ryari, ese umwana ajya kuri po ubuzima bwose ayivaho ate. Hari n'abo usanga bavuga ngo byaranze, umwana wanjye yanze po, ngo njye nyimushyiraho ngo akarira, ariko ibyo byose ndaje turabiganiraho mu kanya.